nko mu Rwanda boda boda izingizi usanzwe zi uzazisanga muri hoteli Kigali uzisange kandi mu birenge by'umuhinzi kazi imutenderi ni nuko kandi bimeze n'ahandi hose mwese boda boda ziri mu birenge by'abakuru b'ibihugu n'ibikomangoma ziri hose boda boda abatazizi nabo ntabwo uzabura kubumva birya ngo sinakwambara ibi boda boda abo nabibwira ko ari ibisanzwe kuko wenda haraho bazizi bakazigura ibihumbi bibiri cyangwa bitanu sibyo ubwazo boda boda nyazo sinayo ngayo zigura ikindi kandi nanakubwira byihuse nuko zagizwe umuti n'inkweti cyarimwe noneho ubundi mwese zikanaba business rero isa niyamanutse rwose nk'amano mu ijuru kubera ubunini bw'umuvuduko ziganweho maze ubu zikaba zihaka yabo k'amafaranga batari bake barimo abazikora n'abazicuruza ku bwinshi boda boda inkweto ndazigarukaho nka business maze wumva ubuhangange bw'inkweto zigaruriye isi bidasanzwe mu gihe gito gusa none zigakorwa nandi umwihariko wazo ukaba uwuhe kandi ubwo ni igihimbano cyande ikaba business twitirira nde uzikuramo akaheka yabo MMO Biz History amateka ya business zihariye zabinini n'intoya nk'ayangaya tukayakugarukiraho rero mu buryo nk'ubwo ngubwo ukagira n'icyo bisobanukirwaho wenda cyisumbuye hatarukubona ibintu gutyo gusa wasanga niba ufite n'akaboko noneho zikaguhindukira inzira nawe wasubiramo ukaba wakubaka nawe ikigo mpuzamahanga cy'ubucuruzi rutura gihakazi bihumbageza by'abakozi boda boda Crocs cyangwa boda boda n'ubwoko bw'inkweto bita foam clogs sabo en mousse ubwo rero zikabizo mu bwoko bw'izikozwe mu rufuro rwa plastiki zuzu isi yose uko tuzizo kunguku zikitwa amazina menshi cyane mu Rwanda tuzita boda boda nyine sinzi ubwiyo byavuye ngo zitwe kunguku ntabwo ari kinyarwanda muzindi ndimi z'amahanga abavuga urwongereza ni crocs nyine cyangwa crocs clogs naho abafaransa bakazita sabo cro n'ahandi hose mwese mu ndimi zabo bakagira ukundi kuntu bazita mu mazina atandukanye mu ndimi zabo ntaho zitaba ziri isi yose kuva mu migi kugera mu byaro byakure cyane noneho aho boda boda ziza kubera igitangaza icyarimwe uzazisanga ku butaka bw'isi amazi n'ikirere haba nyine mu mato indege n'ahandi hariho hose ziri iruhande rw'abantu ahandi ni umuti abarwayi bakazandikirwa na muganga boda boda ni inkweto zahimbwe n'ikigo Crocs Inc n'icy'Abanyamerika kikabarizwa New York muri Colorado ahubwo ni nacyo kizikora kikanazicuruza ni ikigo cyashinzwe na Lyndon Duke Hanson afatanije na George Bodica Jr akaba ni nabo bihariye ubuzare bwose bwo gukora no gucuruza hose izi boda boda za Crocs no modeli wazo cyangwa design nabo baguze n'ikindi kigo cyitwa Form Creations kuzita Crocs byo bikava hehe rero nuko ubwo bakizikora zishyirwa hagaragara bwa mbere zakozwe ari zigenewe kwambarwa n'abakora mu mato n'abayagendamo bakayabama igihe kinini mu buryo zikozemo rero n'ubyitegereza neza uzabibona nyinshi ziba zikoze nyine mu ishusho y'igihimba n'igitwe cy'ingona Crocs ni ingona n'ubundi crocodiles urumva ko no guhitamo izina zihabwa nabyo bitanasabye kujya kubishakishiriza kuri ni zakozwe zigenewe abari ku nyanja mu mato inyanja n'ingona ziba mu mazi yazo naho ngaho izina ribone kuko nabyo kujya kure boda boda za mbere izi Crocs bazikoze uko mu 2011 batangira kuzicuruza ari z'icyo kigo n'ubundi Crocs Inc zitwa kuko Crocs gusa zinamurikwa mu birori by'akataraboneka n'ubundi ku bwato Fort Lauderdale muri Florida hagurishwa ku kanya n'imiguru yazo 200 uhereye ubwo ni igihe gito gusa byafashe ziramamara karahava mu isi yose zihita zitangira kugurishwa byihuse mu miguru yazo isaga miliyoni 300 ni business nshya yari hagurutse mwese kwamamara no gukwirakwira kwizi boda boda zigikorwa mbere ya byose zabanje kubikesha uburyo zorohereye cyane bikanumvikana zikoze mu rufuro zikanagira uburemere hafi ntabwo bubarizwa ku mpuza ndengo y'amagarama 300 gusa yajya hasi cyangwa akazamuka bitewe nanone n'ingano y'ikirenge kizikwira buri wese abambere nanone ku ikubitiro bazishamadukiye bakanazishegera ahubwo bikomeye bakagenda banazisimbuza izindi zose zariho ku ikubitiro nabo babaye abanyeshuri b'imyaka iri hagati y'icyenda na 13 muri za middle schools bakazambara bavi wabo bamwe bashyizemo n'amasogisi cyangwa se nanone bakazitwaza mu bikapu byabo bagera ku ishuri akaba arizo birirwa bambaye aho n'ubundi byari bikiri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubwo kugeza aho ngaho ni boda boda zikiri Crocs za mbere n'umwimerere wazo wose 100% zinaduka abangira iki kigo rero Crocs Inc ubwo cyari kinazadukanye Lyndon Duke Hanson na George Bodica babonye boda boda zabo zibaye boda boda koko abati business yariye babona neza noneho ko atari zikenerwa mu bakozi n'abagenda mu mato gusa isoko ryaguka bikomeye impande zabo nabo bahita batekereza business yabo mu bundi buryo bwagutse kurushaho kandi burinzwe
mu 2004 Crocs Inc yahisegura Form Creations babandi mbere babagurishaga design cyangwa uburyo bw'umudeli wo gukora boda boda abagura iki kigo kugira ngo bagire numwe hariko kuri synthetic resin ari byo bifuro byibanze bazikoragamo nabyo bakabiteramo nanone irindi furo bita EVA bigatuma uzambaye imbere zisanisha n'ikirenge cye zigatera nkacyo zimwegera cyane ku ruhu ibyo bifuro bya EVA boda boda nkizo zikozemo bituma bigenda uko ngo bikagira uburyo icyo gikorwa bikora kiba cyiza cyane ku buzima bukwiye bw'ibirenge nk'uko inzobere nyinshi z'abapodiatre baba barazobereye nyine mu by'ubuzima bwabyo babyemeje ubwo babanje rero gukora boda boda Crocs byatumye bahita bahabwa n'ibyangombwa by'ubuziranenge n'umwe hariko w'igicuruzwa cyabo mu kwa kabiri kw'2026 bongera kandi guhabwa icyangombwa cy'umwimerere w'amoko yaza atatu ngo zitiganwa n'undi uwo ari we wese bahabwa n'ibindi byangombwa bibiri by'umwe hariko wa boda boda zabo byose bitangwa n'ikigo USTPO cy'ubugenzuzi no gutanga ibyangombwa nk'ibyo ngibyo kumwe hariko w'ubuvumbuzi n'ubuhanzi kubyandika ibigo nk'ibyo nyine ndetse no kubibarura kimwe n'umwe hariko haba kubicuruzwa n'ibindi bihangano byose mu by'ubwenge sibyo gusa kandi kuko byageze mu 2007 Crocs Inc bararangije kwerekeza no mu bindi bihugu bitandukanye mwese bandikisha umwimerere n'umwe hariko ku gihangano cyabo boda boda mu nzego zirenga 40 hose mwisi ahandi henshi n'ubu baracyategereje kubyemererwa uretse izi nkweto za Crocs aba bahise batangira no gukora amadaru bindi yirabura yo guhisha amasi izuba ayo kwibirana mu mazi amasaha ndetse n'ibindi byinshi kimwe nuko kuva mu mwaka w'2008 batangiye no gukora inkweto zo gukinisha golf bise Ace mu mwaka ushize 2020 ubwo coronavirus yari itangiye gukwirakwira hose mwese hanashakishwa iyo virus yari yo n'uburyo yakwirindwa ibikoresho by'ubwirinzi ibyo byari ikibazo gikomeye cyane kuva kudupfukamunwa twendaga no guteza intambara hagati y'ibihugu hafa aho ngaho iki kigo rero Crocs cyadukanye boda boda ako kanya cyahise gikora izindi nkweto z'ubwirinzi kandi zituma n'abaganga bakora badakanyaza ibirenge baruha mu kazi kabo bya hato na hato gitanga imiguru yazibarirwa mu 100,000 mu bitaro bitandukanye boda boda nkizo ngizo z'umwimerere uko abanyamerika bazikoze n'ubu ngubu zigura hagati y'amadolari 20 gutyo kugeza muri 50,000 muri rusange binatewe ubwongo bwo n'ubwoko bwazo kuko bafite n'amoko yaza atandukanye boda boda rero nayo nicyaje kubaho kugira ngo zinakwirakwire hose uko nguko nawe waba uzifite uko ushaka ku bwinshi zinahendutse cyane bitangaje haje imicyuzi cyitwa gupirata gupirata urabizi pirate zateye wowe urazizi imitations and counterfeits copy hazama abashinwa noneho byura byumva bikaba ibindi bindi murabizi isi yose baragiye bazisubira mu boda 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 ku bwinshi ku buryo harubanza noneho nta hantu na hamwe batabasha kuzikorera izindi zo ntiwanamenya iyo ziva isi yuzuye boda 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 ku bwinshi ubundi ziri hose boda boda nyamara ariko kandi ubwo nanone witonde ntaho zihuriye na Crocs cyangwa nyine izo ngizo boda boda z'umwimerere kuko zuretse no kuzambara byo kumva ibirenge byahumeka bikaruhuka ikigo Crocs Inc izacyo z'umwimerere noneho mu buryo bwisumbuyeho bwo kurinda n'ibirenge mu buryo bw'ubuzima bwiza bwabyo kubera bya bifuro n'ubundi twavuze izanyazo zikorwa mu bindi bya EVA foam byemeje neza ko bigirize boda boda nk'umuntu bwawo cyangwa se gikoresho n'ubundi nyine cy'ubwirinzi ku birenge boda boda z'umwimerere reka tubigarukeho gato birambuye nkizo za Crocs byihariye uburyo ziteye ubwazo nyine ni nk'umuti ntabwo ari inkweto gusa kuko no mu mwaka w'2005 byemejwe n'ikigo American Podiatric Medical Association mu gihe mu 2008 ibigo bya leta ya Amerika birimo iby'ubwishingizi ku ndwara n'ubufasha mu buvuzi nabyo byemeje bumwe mu moko y'izi boda boda za Crocs ko zirinda n'abarwaye diabeti kuba bakomereka ibirenge icyo gihe basabye abayirwaye kwihutira kujya bazambara kenshi kurusha ubundi bwoko bwose bw'inkweto bahitamo kwambara ni inkweto muri make abapodiatre babandi twavuze babari inzobere mu buvuzi cyangwa se kwita ku buzima bw'ibirenge kimwe n'abazobereye cyane muri ergonometri ubuhanga bwo gupanga neza ibikoresho bya muntu kenshi ahakorera akazi ke ngo atekane bihagije abo bose bahaye n'ubundi cyizere cyose cy'ibyo bigarukwaho kuri boda boda za Crocs mu bijyana no kwiganiza boda boda abandi bazikora Crocs Inc mu mwaka w'2006 bajyanye ibirego muri ITC United States International Trade Commission na United States District Court abarega icyo gihe ibigo bisaga 11 byakoraga boda boda nk'izabo bikazikwirakwiza ku masoko atandukanye hirya no hino mu mwisi ahari nariko bikaba ibigo byazitaga amazina yegeranye cyane n'iryabo ugasanga bamwe bazita nka Crocs cyangwa Crocs Offs n'ibindi byegereye aho ngaho abanyamerika icyitwa kurinda umwimerere n'umwe hariko w'ibicuruzwa byabo no kugira monopole cyangwa ubwo nyine akaba aribo babicuruza bonyine ku bicuruzwa byabo kuri icyo bagiye kure
ku buryo byakujije mu buryo budasanzwe business z'abene igihugu babo zirarindwa zihinduka nk'ubugambi bw'abami biganishijwe mu by'ubucuruzi bibaye ngombwa abanyamerika mwanarwana ahubwo mu gihe wakwiha ibyo kwigana ibintu nka McDonald's Coca-Cola KFC n'ibindi bicuruzwa byabo ubu ngubu biri hose mwese Crocs Inc nayo yarareze icyo gihe irakomeza irega abantu benshi kugeza nko mu mwaka w'2007 mu bihugu nka Philippines na Denmark n'ahandi hatandukanye mu bihe bitandukanye hagiye habaho ibikorwa by'imikwa bikomeye yo gufatira bodaboda za Crocs no kugeza mu nkiko abaziganaga bamwe barafungwa icyo gihe abandi banacibwa kayabo uko biri kose icyo bwana Linton Duke Hanson na George Podick Jr binyuze mu kigo cyabo Crocs Inc basigaranye byeruye numwe hari ko hanini ko mazina y'ibicuruzwa byabo Crocs bikurura benshi cyane izo bodaboda nyine kuko ari nabo babitangiye kandi bo bakaba bodaboda zabo nubundi nyine ari gitangaza muri ubwo bwoko bw'inkweto zose ziriho naho ubundi uburyo bwo kuzikora bodaboda mu rufuro rwa plastiki kenshi n'ubumenyi badashobora kugiraho umwihariko birumvikana ku buryo rero bitabuza abandi bose babishoboye kuzikora byeruye nabo bagacuruza ibyo rero byatumye bodaboda atari nk'inkweto gusa nk'igicuruzwa mu buryo rusange ubwazo zitabo umwihariko w'uwo ari we wese ngube wanamenya noneho ngo ni business yande bodaboda igapima kandi amafaranga ngahe mwisi iyo biganishijwe muri ubwo buryo byose ibyabarika ni byareberwa mu mari y'iki kigo cya Crocs Inc cyabyadukanye uko ubu rero cyo kirabarirwa kayabo ka miliyari zisaga 5 z'amadolari y'abanyamerika nubwo gikora nibindi ari kwishingiro ni mari nini yacyo nubundi n'amadolari akayabo kongo kugikura muri bodaboda zacyo ibigo bizikora ariko ubwo nyine zititwa Crocs no muri leta zunze ubumwe za Amerika ni byinshi birimo ibifite zitwa Airwalks Cross Kicks Polywalks Vegas n'ibindi byinshi cyane ahandi hose mwese ho nabazikora bamwe ntiwamenya bari bo ni kimwe rero mu bicuruzwa bifunguye byinjiriza benshi cyane akayabo byaba mu kuzikora ndetse no kuzicuruza benshi utabara ngo uzavemo ubwambamare bwa bodaboda rero nabwo bwaje kuba bwinshi cyane mwisi kandi bigirwamo n'uruhare n'abantu batandukanye wumve nk'ubwo ngubwo ko mu mwaka w'2007 perezida wa leta zunze ubumwe za Amerika George W Bush icyo gihe yagize gutya agaragara mu ruhame rimwe yambaye izo bodaboda z'umukara za Crocs yanashyizemo n'amasogisi ahubwo ibyo na Michelle Obama n'abakobwa be babiri babisubiramo mu kwa munani kw'2009 si byo gusa mu 2015 mu kwezi kwa gatandatu igikomangoma George mwene William na Middleton nawe yaje kuzigaragaramo z'ubururu George uyu nguyu yaracyari umwana afite imyaka ingahe n'irindwi hafi umunani ubwo ngubwo ahari gutyo uko nguko ariko nyine ni igikomangoma cy'ingoma y'abongereza ubwo ngubwo hatitawe ku myaka abari umwe mu bagarukwaho cyane banareberwa hafi mu isi yose ntabwo ari ikibazo cy'imyaka ubwo gusa ni igikomangoma nyine ni igikomerezwa icyo gihe azambara yanaburaga ahubwo kwezi kumwe gusa ngo yuzuze imyaka ibiri yonyine nyamara kumubona muri bodaboda gutyo dutoya nyine tw'umwana w'imyaka ibiri uko nguko kumubona byonyine azambaye uko byagenze ibyo byahise bigarukwaho mu itangazamakuru mu buryo budasanzwe birafotorwa ako kanya cyabivuyemo nuko byazamuye cyane ubucuruzi bw'izi bodaboda ku kigero cy'igihumbi na 500 ku ijana igihumbi na 500 ku ijana urumva ibyari byo izamuka ry'igihumbi na 500 ku ijana nk'uko byagaragaye mu mibare y'isoko rya Amazon kuri internet ni nacyo cyahise kibivamo uramenye rero wowe utazajijirirwa wisebya ngo urasebya bodaboda cyane ngo urumusiri mu byahe cyangwa se ngo zirahendutse ngo ubwo byavugwa hehe ngo bakubonye wambaye bodaboda reka da ugize amahirwe aho bwukagwa kuzumwimerere ni namahirwe nyine waba wigiriye kuko zicuruzwa hirya no hino mu miguru yazo miliyaridi na miliyaridi z'inyiganano zimwe ahubwo no muri plastic urebye nabi yakugira ingaruka ibya bodaboda byo muri rusange ni nibyo ngibyo dusoza bodaboda ni business ubwo ngubwo yashingiwe ku bumenyi n'igicuruzwa byoroshye cyane kuri benshi gusubiramo mu buryo busa n'ubufunguye rero kuri bose zigakorwa nabwo ku bwinshi ihinduka nyine business ya bose nazo ku rundi ruhande zihinduka inkweto z'isi yose nubwo zitandukanye cyane uko twabigarutseho mwabyumvise naho gutaha mu kandi gace k'ikiganiro MMOB's history twatangiye kugenda tubagezaho mu buryo butandukanye kuri uru rubuga ibigusaba ubu kuva aho uri ngo ugiye kurangura utega indege cyangwa ngo uhangayitswe n'amakuru macyo udafite ku bicuruzwa kuva ku kurangura kugera ku bwikorezi bwabyo niyo mpamvu Speed Freight turi hano dutanga serivisi z'ubwikorezi mu ndege n'amato mu nyanja ku butaka naho turahari mu mihanda miremire iva ku byambu bya Dar es Salaam na Mombasa dufasha abacuruzi kubona ibyo bakeneye kandi byujuje ubuziranenge ndetse tukabafasha no kubona visa zibazana mu Bushinwa dutumikira kandi abacuruzi baguze n'abantu batazi ibyo tukabibakorera bitabasabye kuza mu Bushinwa mu Bushinwa mwaduhamagara kuri guteranya 86 139 222 ijana na gatatu 94
Na wiki gali mukaduwa magara kuri gutera nya magana vili na mirongu tanu. Mirongu rinungu numunani, mirongu nani na gata andatu, zeru munani, magana tanu na kavili. Umuchuro za shobra gusururubu garuguwa chua isha tu akadomo speed freight, akadomo rawa, akabayara ngurira hibizia shaka, akani ishwirari Kigali. Simjo gusakanda shobra gusira mafaranga yi kuriko niza Kigali. Tukayambu tanjira kwa supplier zive hano mubushinwa, tiangwa kabadutumaho. Ashobra kandi nuku tukifashisha. Tukamushakira bafata nyami kuruguwa bizewe, mubidia nyiri ibijakora. Speed freight. Dufite ibiro yiwe na Guangzhou mu Bushinwa tukagira ibindi Dar es Salaam muri Tanzania ni Kigali mu Rwanda. Speed freight. Twese duharanire kugira umubiri ufite ubudahangarwa. Ibyo ni ibigerwaho turi indyo yuzuye ikungahaye kandi ku ntunga mubiri zose. Nta kiribwa na kimwe cyakugeza kuri urwo rwego kuruta spirulina. Niyo mpamvu ikigo HFC Limited cyahisemo guhinga no gutunganya spirulina kugira ngo abanyarwanda twese tuyibone mu buryo bwizewe kandi butworoheye. Mu ntunga mubiri ziboneka muri spirulina twavugamo ibyubaka umubiri ku kigero kiri hagati ya 50 na 70 ku ijana, ibivumbikisho ndetse na asidi ituruka mu bivumbikisho, fatty acids biri ku kigero cy'amagarama 36 muri garama 100 zifu ya spirulina, hakabamo ibitera imbaraga nabyo ku kigero cy'amagarama za vitamini ndetse n'imyunyungugu, hakaza n'ibikatsi fibers ndetse n'ibindi. Spirulina ikiribwa n'ikinyobwa mu buryo bwihariye. Nkubwo ibitunga umubiri cyangwa proteine biboneka mu magarama 100 gusa ya spirulina bingana n'ibiboneka muri garama 500 zose z'inyama. Spirulina ikagira ubutare cyangwa iron bungana n'ububoneka mu bisorori bitatu bya epinari, hakaza beta carotene ingana n'iboneka muri karoti 18, vitamin A ingana n'iboneka mu biyiko bitatu byose by'ingano zidaseye muri spirulina, potassium ingana n'iboneka mu bisorori bitatu by'umuceri, calcium ingana n'iboneka mu birahuri bitatu by'amata. Wariye cyangwa kanwa spirulina acukubiri no kurwaragurika kuko imufasha kuzamura ubudahangarwa bw'umubiri we, ikarwanya umunaniro ukabije, kubura amaraso cyangwa kugabanuka kwayo ndetse n'ibindi byinshi. Spirulina ni nziza cyane ku bantu bose bakora siporo kuko ibafasha gusigasira utunyangingo fatizo tw'umubiri cells. Inafasha abafite ubwandu bwa sida kuzamura abasirikare b'umubiri. HFC Limited tugufasha kubona spirulina bitakugoye. Mu mujyi wa Kigali wadusanga muri City Market ndetse no kuri Chic mu iduka ryitwa Healthy Home imiriri hamye. Mukaduhamagara kandi no kuri 087 31 63 63 23 cyangwa kuri 0786 42 13. HFC Limited.